imbaraga mu gihugu ziracyahari ndetse si muri Mozambique gusa haramutse habonetse n'ahandi zineza yuko urwanda rwabo n'ingabo zoherezayo ntabwo rero twavuga ngo reka twicarire dufunga dukora utira igihugu cyacu turinda amahoro abantu bakomeze bapfe tubyumva nuko urwanda rwabivuze yuko genocide itazongera kubaho mu Rwanda bimwe twita never again bigaragara yuko ibyo Rwanda ruvuga aribyo mu gihe ruvuga yuko nta genocide izongera kuba mu Rwanda bigaragara yuko batifuza yuko hari n'ahandi yaba ku isi cyangwa se muri Afrika wa mugani urwanda ruratera ntiruterwa nongeye kubashimira mwese mukunda kandi mukurikira ibiganiro bitandukanye mugezweho na Quest TV by'umwihariko abagiye batugaragaza yuko bakunda ibiganiro tugirana na Viateur Rutagengwa bikunda kwibanda ku mateka n'ibigwi by'ingabo z'u Rwanda cyane cyane duhereye ku gihe cy'ingabo zaho zari zarapiye ariko l'esprit des arts zifite imyitozo ndetse n'imiyoborere n'ubundi bikomeza bikagera ku ngabo z'uyu munsi RDF ku buryo no kubitandukanya bigoye cyane ko nabahoze mu ngabo wenda baki n'ubu bakibarizwa mu ngabo z'u Rwanda mu gice kinkera gutabara reka rero n'ubundi twakiye Viateur ariko ndashaka uyu munsi tuganira tugasanisha ya discipline y'ingabo z'u Rwanda ya kera ya myitozo ya myitwarire kwa gutinyuka muziko nyuma yo rugamba rwo kubora igihugu habayeho n'andi ma operasiyo yigeze kutubwira operasiyo Kitona yahuje ingabo z'u Rwanda ni sibindi bihugu muri Kongo n'ibindi ariko tubihuze noneho n'ingabo z'uyu munsi z'u Rwanda dufite muri Centrafrica dufite muri Mozambique n'ahandi henshi zagiye zijya mu butumwa bwo kubungabunga amahoro ndetse no gutabara ibindi bihugu urakoze Theo kuri icyo kibazo kijyanye n'imyitwarire y'ingabo kuva kera zitwara pie kugera uyu munsi RDF ndetse RDF kugeza ubu ikaba imaze gutera intambwe ikomeye cyane yo kubungabunga amahoro n'umutekano mu bindi bihugu bya Afrika navuga rero yuko ni wa muco wo gutabara turabizi neza yuko RPA iza gutabara guhagarika genocide ndetse no kubohora igihugu mu muco bari baratojwe uwo muco rero nyuma yo kubohora igihugu no guhagarika genocide ntabwo wigeze usubira hasi ahubwo bigaragara yuko ukomeze gutumbagira ujya hejuru nkuko twabonye operation Kitona operation Kitona twabonye yuko ariyo dukesha amahoro arambye y'iki gihugu aho leta yafataga icyemezo ikohereza ingabo mu kindi gihugu duturanye kugira ngo bajye guhagarika ibikorwa by'inyeshyamba zabaga mu mashyamba ya Kongo FDLR ndetse n'indi mitwe bari bagamije kugaruka guhungabanya umutekano mu Rwanda no gukomeza genocide basize badashoje hanyuma rero nk'uko u Rwanda rwabivuze yuko genocide itazongera kubaho mu Rwanda bimwe twita never again bigaragara yuko ibyo u Rwanda ruvuga aribyo mu gihe ruvuga yuko nta genocide izongera kuba mu Rwanda bigaragara yuko batifuza yuko hari n'ahandi yaba ku isi cyangwa se muri Afrika ibyo rero bigaragaza bifite icyo bisobanuye ku Rwanda hari amasomo najyaga ntanga muri bariya abantu batahuka imutobo nkababwira nti nimuze dufatanye kubaka Afurika kuko u Rwanda rwo rwamaze kwiyubaka nimuze tujye gucunga umutekano mu bindi bihugu kuko u Rwanda rwo rurawufite kandi ntakuka nubwo hari sabotage zimwe na zimwe zijya zibaho ariko ibyo byo ntabwo ari ikibazo kuko ntabwo bijya bitera kabiri kuba rero ingabo zacu zaragiye zijya mu bindi bihugu burya nta nubwo ari nahariya hariho n'igihe twigeze tujya kujya dufasha abarundi cyane cyane nko mu bice by'amabayi mu gihe leta yari yugarijwe n'inyeshyamba yemwe zarimo uyu nguyu nyakwigendera Pierre Nkurunziza burya abasirikare bo ku mupaka twajyaga dukominikana nabo hakurya Burundi tukajya tujya kubafasha operation
ugasanga rimwe na rimwe operation inyinshi zari zarabananiye turabakuriramo izo defense zabaga zabananiye nibuka turiyo teurabizi yuko ikibazo kibyutse kindi niba ntari nkajya hariya byose bifite icyo bivuze hanyuma nibuka ko dukora operation n'abarundi bajyaga bavuga ngo umwanzi arakurondera ntumurondera bivuze ngo kuri bo bazigumira aho ngaho umwanzi aba ari we wizana ntabwo bazirwa bajya kumuhiga ako nako nakandi ka operation kagaragazaga ko ingabo z'u Rwanda ziba zikeneye amahoro no mu bindi bihugu noneho muri Centrafrica murabizi uko byari byifashe inyeshyamba zimaze kugota umujyi ndetse zishaka kuburizamo amatora ingabo z'u Rwanda zigezeyo murabizi zahise zihashya izo nyeshyamba ndetse amatora araba ubungu b'igihugu kiratekanye ni ya discipline ni bwa buhanga ni wa muco batojwe wo guhagarika ubugizi bwa nabi aho buri hose muri Afrika muzambike rero cyangwa se musubiji mu giswahili nayo yari ifite inyeshyamba zari ziyugarije abakunze kuvuga yuko ari imitwe ari ibyihebe nge ntabwo ariko mbibona ikihebe mbona ko ari cyakindi cyiza kikizirikaho igisasu akajya muri hotel runaka agaturitsa cyangwa se agafata hotel runaka agafatiramo abantu barimo ariko bariya nabo ni umutwe w'inyeshyamba warwanyaga ubutegetsi buriho ntabwo rero nahamya yuko RDF yagiye hari yagiye kurwanya ibyihebe ahubwo yagiye kurwanya inyeshyamba nazo zakoraga ibikorwa bibi byo kwica abaturage muri kiriya gihugu urabizi iriya ntara ziriya ntara zose bari barigaruriye nta muturage wari ugihari bari barahunze barahindutse impunzi ngira ngo twabonye uburyo bicaga abantu ku mugaragaro ibyo rero nka leta y'u Rwanda iki ibibona ntago byabashimishije kuko bibera yuko ntabwo bifuza yuko hari ahantu na hamwe ubwicanyi busa na genocide bushobora kuba muri Afrika kuba rero ingabo zacu ziriyo zaragiye yo kwikubitiro ibindi bihugu bituranye na kiriya gihugu bigiseta ibirenge twavuga wenda nka Zimbabwe Zimbabwe twibuke yuko muri operation kitona yatabaye mu bambere itabara uriya Kabila ukibaza impamvu yazamutse ruguru ikajya muri Congo ariko hari hepfo ku muturanyi wabo Mozambique kujyayo bakaba barasetaga ibirenge niba ari ugutinya ziriya nyeshyamba ntabwo mbizi ariko aho perezida w'igihugu cya Mozambique asabiye umusada mugenzi we perezida Paul Kagame wa wundi ufite intego yo kurwanya no guhagarika genocide aho yaba iri hose muri Afrika no ku isi agahitamo umusada byihuse kuko perezida urabizi perezida Kagame afite ingabo yizeye kandi zizi kurwana bazi kurwana buriya ntiwibwire ngo barinze bafata hariya hose ari ukurasa amashaza ni intambara intambara rero ingabo z'u Rwanda zirayimenyereye kandi zirayizi zizi uburyo bwinshi bwo guhangana n'umugizi wa nabo ariwe wese cyane cyane ufite ingengabitekerezo ya genocide cyangwa se kwica abantu no kubahohotera mu buryo ubwo aribwo bwose kuba rero ingabo z'u Rwanda ziriyo kuri jye ni ishema ku gihugu igihugu cy'u Rwanda gikoze ibyananiye ibindi bihugu rwose nta na kanunu bari bafite ko kuba bajyayo ariko ingabo z'u Rwanda zimaze kugerayo ahubwo benshi nibo batangiye kwibaza ngo baje bate ibingibi ku materi bashyizeho murabizi bibaza impamvu nyine ingabo z'u Rwanda zibashije kubatangayo ariko noneho ni ya ntego yo guhagarika ubwicanyi aho buva bukagera muri Afrika no ku isi yose ibikorwa byabanjirijwe n'ibikorwa navuga byo guhashya imitwe y'iterabwoba imitwe yitwaje intwaro cyane cyane nk'iba mu burasirazuba bwa Congo ihungabanya umutekano w'u Rwanda urabizi hari abagiye batabwa muri yombi hari abarashwe ariko kandi binajyana n'uko u Rwanda rwagiye rufata abari bari mu mahanga urabizi bya Basankara ba Rusesabagina bigambaga ibikorwa by'ubugizi bwa nabi mu bice by'amajyepfo n'uburengerazuba bw'igihugu kubasha kugaragaza izi mbaraga mu Rwanda mpuzamahanga biratanga ubuhe butumwa haba kuri abo ngabo barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda imitwe ikiri mu mashyamba ariko
nibihugu kuko hari bihugu bimwe na bimwe ubona ko mu mibanire ya n'u Rwanda harukeka ati bishobora gututumamo intambara bira biratanga uhe butumwa ubutumwa gira ngo bushize n'umukuru w'igihugu yarabivuze ati jewe ntabwo ari ngombwa yuko mbana n'utabishaka ntabwo ari nahatira umuntu kubana nawe jewe nzarinda urugo rwanjye nuramukunteye nzamenya uburyo nzirwanaho ubutumwa rero icyo bivuze ni ukuvuga ko n'undi wese utekereza ngo nshobora gutera kiriya gihugu cy'u Rwanda abone yuko wa mugani u Rwanda ruratera ntiruterwa kuva bambutse bakajya hariya Mozambique nacyo bifite icyo bivuze ni hirya ni ahantu kure y'igihugu cyacu bivuze ngo noneho ushatse gutera u Rwanda uri hafi y'iki gihugu ahantu hoherejwe n'abantu bake basirikare bake ya rwose yes kamema RDF ifite abasirikare benshi hari hagiye bake cyane ntago nzi umubare ntago nawuvuga ntago ndi umuvugizi w'igisirikare ntarwo nkuzi ariko noneho ingabo zirahari hano mu gihugu twese turazibona kandi ibikorwa byazo turabizi noneho rero icyo warumbajije abirirwa birata ko bazatera u Rwanda bakaba barufata abo ngabo giye reka mbakurira inzira ku murima hakiri kare gukoresha intwaro byo ntibishoboka wenda igikoreshwa ubu ngubu n'imbuga nkoranyambaga na YouTube njya mvuga yuko rwose umuntu utegereje kuzafata igihugu akoresheje YouTube uwo ngubu rwose nashaka nakomeze yigaramira iyo ngiyo ntateze kuhagera abirirwa rero bavugira no ku maradiyo mpuzamahanga waruvuze Sankara yigeze gusa naho abanyarwanda bo hanze abakubita karimi cyane abakubita karimi noneho abumvisha yuko byarangiye igihugu agiye kukibagarurira hari n'umuntu uherutse gufungurwa muri gereza tuganiriye arambwira ati burya Sankara twe twari twizeye yuko yadufunguye byarangiye nk'uko inkotanyi zafunguye bari izinde imusanze ati twari tuzi yuko byarangiye twabaraga iminsi mike tuzi yuko Sankara agiye kudufungura birangiye nyamara kara karimi gusa yiyicariye iyo ngiyo nyamara atazi n'ibikorerwa abo yita abasirikare be atazi umuriro bari kubacanaho bo bari hariya bariho barapfa bararaswa ibikoresho byabakoraniyeho ariko we ari hariya aryongora ati ndi ku rugamba nimumbaza aho ndi kandi nta nubwo yanahatinyuka n'ururimi gusa rero wenda nanabwire n'aba basirikare ba FDLR bakiri mu mitwe nk'uko natangiye mbivuga nibaze batahe bajye mu kigo cya Mutobo bafate amahugurwa basubire mu buzima busanzwe babone ibikorerwa abandi bose bashubijwe ku rugerero bajye muri izo za misiyo bigishwe imishinga bafashwe ibyo kuvuga ngo bazarufata byo ntabwo bishoboka kuko urabona yuko n'abayobozi babo bamaze kubashiraho kugeza ubu ngubu umbaje nyuma ya Mudacumura ntabwo nzi uyu FDLR rero ari we ariko Mudacumura yarazwi cyane abantu batavugaga bose baramuvugaga abo rero baze dufatanye kubaka Afurika kuko u Rwanda rero rwariyubatse nk'uko nabivuze dushake amahoro mu bindi bihugu kuko u Rwanda umutekano urawufite n'amahoro arahari kandi arambye hanyuma harushobora kwibaza ati se biriya bikorwa ntibishobora kugabanya ndavuga wenda ngo imbaraga z'igisirikare kuko baba bariyo bakoresha ibikoresho ndetse hari umugabo umwe wajya guririmba ngo intambara irasenya ntiyubaka ryose ukize ikintu atakaza mu ntambara hari ibyo abatakaje haravuga ati biriya ntibishobora kugabanya imbaraga z'ingabo z'u Rwanda ahubwo kubyicarana hano abantu bari gupfa muri Mozambique ibyo ntacyo byaba bimaze nkeka yuko burya n'ibisasu bigeraho bigasaza cyangwa se n'amasasu agera hagasaza ngira ngo murabizi ko hari ibyo bajya gutwika hariya za gabiro byarengeje igihe byashaje aho kugira ngo dukomeze tubyicarane kandi hari abantu bapfa ahubwo twajya kubohora abo bantu babangamiwe kuko ibikoresho byo nicyo bibereyeho kandi nanone ntabwo bigabanya ntabwo navuga yuko ibikoresho wenda u Rwanda rufite bishiriye hariya na kiriya gihugu cyari gisanzwe gifite ibyacyo nubwo kitari gifite ububasha n'ubuhanga bwo kubikoresha
ngira ngo ujye wumva yuko bavuga ngo ingabo z'u Rwanda zifatanyije n'iza Mozambique ntabwo navuga yuko indege zirirwa zihaguruka Kanombe zitunda amabombe n'amasasu yo kujya kurwana hariya ngo wenda hagira umuntu uvuga ngo ubwo bagiye bahugiye Mozambique ibikoresho birashize reka jyewe mbatake n'ingabo ziriyo noneho mbakubirane bahugiye hariya ibyo ngibyo ntabwo bishoboka ntabwo ushobora kudiporoyinga handi wicuze imbaraga zo kurwanira igihugu cyawe ibyo ngibyo ntabwo bibaho kwa kubona kwangu cyangwa se uko mbibona imbaraga mu gihugu ziracyahari ndetse si muri Mozambique gusa haramutse habonetse n'ahandi zineza yuko urwanda rwabo n'ingabo zoherezayo ntabwo rero twavuga ngo reka twicarire dufunga dukora utira igihugu cyacu turinda amahoro abantu bakomeze bapfe tubyumva nka buriya kuba ingabo ziriyo urabizi neza yuko ujya kuri BBC ugasanga baravuga Rwanda na Mozambique wajya ku ijwi rya Amerika amaradiyo yose n'amateleviziyo yose niho urabizi neza yuko na Leta y'u Rwanda yoheje y'abanyamakuru b'abanyarwanda bagiye gutara y'amakuru kugira ngo twe kujya tuyavoma handi ahubwo noneho tuyagezweho n'abanyamakuru bagenzi bacu bo mu Rwanda batugezeho amakuru y'ukuri kandi nta nubwo ari n'ubwa mbere kuko turwana no muri Congo iyo twagiraga igice dufata kinini n'ibikoresho byinshi ntabwo hashiraga iminsi ibiri abanyamakuru batahageze bajyaga baza bagatwara amakuru bayatwara mu Rwanda bakayageza ku Banyarwanda kuba rero tubasha gukurikirana ibiberayo hariho ushobora kujya hariya akavuga ngo ingabo z'u Rwanda zirabeshye ngo bafashe iriya ntara ya Kabo ariko noneho kuba hariyo abanyamakuru baganira n'abaturage baho baganira n'abayobozi baho abayobozi urabizi yuko bagiye bahunguka bagaruka muri iriya ntara mu mujyi wabo kuba rero ari ibikorwa u Rwanda rugaragaza buriya ruri kugenda rutsinda ibindi bitego n'indi ntsinzi ni nk'intsinzi yiyongera ku zindi dusangamo kuba rero ingabo ziri hariya iziri mu Rwanda zirahagije ubona kadete bapasinga buri munsi hari pasawuti z'abasirikare basanzwe hari amahugurwa iyo ngiyo za gabiro iyo ndi wangira utunga mba mbyumva baturitse ibisasu hariho n'igihe rwose binaturika nk'umuntu wabibayemo nkumva ngeze akantu kihungabana kubera amabombe aba yaratubanye menshi hanyuma rero kuba bariyo mu Rwanda haracyari abandi hagize n'ahandi haboneka ibikorwa nka biriya zineza yuko u Rwanda rwajyayo kandi ntibigire icyo bihungabanya ku mutekano warwo ubundi se yari wibaza ngo nk'umuntu wabaye mu gisirikare mwagiye muri Congo habe urugamba rwo kubohora igihugu ubundi gutsinda cyangwa se gukomera ku gisirikare ni iki bisobanuye iki nk'iyo tugiye kureba gutsinda mu mupira w'amaguru dusanga ari ikipe wenda ifite abakinnyi bazi gushyira hamwe bazi kwiruka bazi gukina neza mu gisirikare gutsinda kwigisirikare cyangwa se gukomera kwacyo ni iki wenda ndahera no ku Rwanda urebye no mu rugamba mu hantu hatandukanye ingabo z'u Rwanda zagiye zirwana zirusha iki izindi ngabo niyo bajya muri Mozambique bafite nabo abasirikare kuki batabahaye wenda ibikoresho n'urugero gusa babatera inkunga z'ibikoresho abasirikare b'u Rwanda bafite ubuhe mwihariko dusoza ikiganiro bafite experience urumva barwanya intambara yo kubohora igihugu imyaka igera kuri ine tujya muri ziriya operation kitonda n'intambara z'abacengezi tujya duhangana n'ibihugu byinshi urumva niba muri Congo twararwanye na Namibia tukarwana na Zimbabwe hani mbibi na kiriya gihugu cya Mozambique nabo bafite ibikoresho byinshi byarutaga n'ibyacu tukarwana na Chad tukarwana na Sudan ndetse bikagera naho turwana n'abaturanyi bacu b'Abagande aho bita Kisangani izo ntambara zose zigaragaza ubuhanga bw'umwihariko ku ngabo z'u Rwanda urumva ibyo bihugu byose twakocoranye nabyo hariya icyo gihe turi muri Congo ni nkaho natwe twitwaga inyeshyamba ariko noneho ni leta igiye guha umusada indi leta turi muri Congo ntabwo byavugwaga yuko turiyo cyane ko n'abadepite bigeze guhamagara wari perezida Bizimungu baramubaza ngo bamubaza uko ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo icyo gihe ahakana yuko ntazo
kandi ziriyo ari nabwo twerekezaga muri Angola nkuko twabibonye muri operation Kitona ibyo rero byose imyaka tumaze mu ntambara niyo iduha experience n'ubuhanga n'amasomo abasirikare bahabwa bariga buri munsi umunsi kuwundi barahugurwa yemwe n'abacu bo muri reserve force bagiye basubira muri service nabo babanje guhugurwa barongera bahabwa bakarishya ubwenge n'imirwano gutsinda rero kw'ingabo z'u Rwanda ni ubuhanga bwazo ni ubwitange ni ukumenya icyo barwanira ubuyobozi bw'ingabo buri hari yabavuga ngo ikintu bita discipline ni iki mu gisirikare discipline yahindutse ikinyarwanda discipline ni imyitwarire myiza nyine imyitwarire myiza y'umusirikare mu gisirikare ubwo ni iyihe kubera ko hari uhita yibaza se discipline twebwe tumenyereye ko mu buzima busanzwe iyo umuntu yitonda yifashe gutya nk'umupadiri batuvuga ko afite discipline ubwo niyo musirikare ufite discipline mu gisirikare bajyaga batubwira ko igisirikare atari igipadiri imyitwarire myiza ni ugukurikiza amabwiriza no gukunda akazi ukagakora ubishaka ubikunze ukamenya n'icyo ugakorera intego objective kurwana nta objective nakubwiye yuko icyo gihe ntacyo ugeraho bitandukanye n'uko tukiri muri Congo abo benshi barwanyaga u Rwanda cyangwa se baruvugaga nabi bavugaga yuko dukurikiye ya mabuye kandi igihe imyaka yose namazeyo navuyeyo ntarabona diyama ntarabona zahabu ntabyo nzi ahubwo twirirwaga ku musonga w'amabombe ntabwo wakwirirwa ku musonga wa kajugujugu na mike na katiyusha n'izindi mbunda ngo ubone n'umwanya wo kujya kuyungurura amabuye ntabwo bibaho ahubwo twabaga tujyanywe n'iki gushaka amahoro y'igihugu cyacu na hariya muri Mozambique rero ingabo zacu nzi neza yuko mu mabwiriza bahawe ni ukujya gutabara abaturage ntabwo ari ukujya gukorera amafaranga cyangwa se kugira ngo yenda nayo bagomba kuyakorera kuko ni igisirikare cy'umwuga kandi gihembwa cyane ko hari igihe kinini twabayeho dukora tutazi ko tuzanahembwa nakubwiye uburyo twabonye umushahara wa mbere hariya rero ntabwo ingabo zagiyeyo zikurikiye amafaranga ni ukujya gutabara bariya abaturage bo muri Mozambique bari bugarijwe n'iriya mitwe cyangwa se ziriya nyeshyamba zari zazanyereje kiriya gihugu kandi nizere yuko nibaramuka banabatsisuye burundu iriya mitwe ikamereshwa burundu ingabo z'u Rwanda zigomba kubungabunga umutekano wa hariya zikanatoza abasirikare baho cyane ko hari icyo ingabo z'u Rwanda zirushijiza hariya niba nkoherereje abantu bakakumeneshereza umwanzi wagukugarije byanze bikunze hari icyo nkurusha u Rwanda rero ingabo z'u Rwanda muri Afurika twigaragaje nk'aho hari icyo turushije izindi ntabivuze abandi basetaga ibirenge rwose ibihugu nka Afurika y'Epfo yegeranye na Mozambique Zimbabwe twahuriye hariya muri Congo yegeranye na Mozambique n'utundi duhugu aho ngaho kereka wenda kari kure kakarwa ka Madagascar ariko ibindi biri hafi habuze abatera intambwe ngo byibura bagende babashe gukora ibikorwa nk'ibyo ingabo z'u Rwanda zakoze Vieter rutagiye ngo dusoreze ikiganiro utubwira duse nk'abarenga iby'ingabo ho gatoya turebe u Rwanda ho gatoya ko mu burasirazuba bwa Afurika ibihugu byinshi byo bitabaza u Rwanda ni ibihugu binini ariko nk'iyo turebye impinduka zaba mu bihugu nka Centrafrica Abanyasantrafrika bakaba bashimira cyane u Rwanda impinduka ziri kuba muri Mozambique navuga ngo iyo sura u Rwanda ruri gutanga mu buryo bw'ubukungu mu buryo bwo gutera imbere kw'igihugu mu buryo bwagutse ni iki bizamara u Rwanda nk'uko nabivuze u Rwanda ruri kugenda rugira intsinzi noneho kandi ruri kurushaho kumenyekana mu bindi bihugu abatari baruzi buri wese arabaza hari umudamu muri Buruseli ejo bundi yabaza ambwira ngo abana be bari kumusaba ko abazana mu Rwanda kubera ari umunyarwanda ati tujyana iwacu mu Rwanda twumva ibihabera bafite ibyiza bitatse u Rwanda umujyi ukeye bafite ingagi bafite igisirikare gikomeye kiri Mozambique nk'uko babivuga ubu ngubu nk'uko biri ubu ngubu
urumva n'abashoramari bazashishikarira kuza gushora imari mu Rwanda kubera yuko ni igihugu gifite umutekano. Aravuga ati ngiye gushora umutungo wanjye, ngiye gushora amafaranga mu gihugu gifite umutekano, bafite ingabo zikomeye, ingabo zirenga imipaka zikarenga ibihugu bingahe, bakajya kugarura amahoro mu kindi gihugu, aho ngaho umutungo wanjye ntabwo uzahungabana. Ibyo rero birashimangira ko ubukungu bw'u Rwanda byanze bikunze bugomba kuziyongera bitewe n'ibikorwa rugenda rugaragaza, birimo n'ibyo ngibyo byo kugenda tugarura amahoro mu bindi bihugu bya Afurika. Reka nshimire Kiyatere Rutagengwa ku mwanya yaduhaye ndetse n'ibi bitekerezo byose yadusangije. Reka nshimire abakurikiye iki kiganiro, urarikire kandi kuzajya ukomeza gukurikira ibindi biganiro byacu bitandukanye, byaba ibyo tugirana na Kiyatere Rutagengwa ndetse n'ibyo tugirana n'abandi bantu batandukanye ku ngingo zitandukanye. Ibihe byiza.